Okay. Reka turero tubasuhuze tubifuriza amahoro y'Imana nanone dushimira abakomeje gukanda subscriber turavuga abanyeshuri bishimira cyangwa bakunda amasomo ajyanye no kwigisha amategeko y'umuhanda acishwa hano kuri YouTube yacu Sawasawa TV bakomeje gukanda subscriber hari nabo tubona bagenda batihererana nabona ubumenyi bagakora share mu yandi magroupe bagashyira ku mastati kugira ngo n'abandi bantu baze batwiyungeho bige cyane yuko kwiga n'ubuntu n'ubuntu ariko rwose na yindi mpano na yindi gift tubasaba sibyo gukanda subscriber ubundi mugakora share mugakanda like then kugira ngo bigere ku banyarwanda benshi rwose byaba bibabaje ubona nk'ubu bumenyi ukabwihererana turushaho kuba mugani waranabonye provisoire cyangwa perme ariko ni byiza kuba ari umuntu wawe famiye yawe nayo ukora subscriber nayo baza bagakora subscriber bagakurikirana kuko ubwo bumenyi ufite tubumenye turi benshi byadufasha cyane so twihuta rero nagira ngo tugaruke ku byapa bitegeka cyangwa se byitwa ni birabujijwe cyangwa se twabonye ko ibyinshi byitwa ntihanyurwa tumaze kwitwa mu masomo ya mbere yabanje tumaze kwiga ibyapa bigera muri makumyabiri twamaze kwiga ibyapa bigera muri makumyabiri ubwo reka twongere turebe ibindi byapa bitanu ibyo byapa bitanu mu byapa byitwa birabujijwe cyangwa se nihanyurwa nabyo turebe icyo bitubwira cyangwa ubusobanuro bwabyo twihuse rero turahera ku cyapa cya 21 kuko mu masomo aheruka twagarukiye ku cyapa cya 20 icyapa cya 21 C11A kiri kukubwira yuko ubujijwe gukata ibumoso bwawe ubundi busanzwe mu Rwanda nyine tugenda iburyo tutwarira iburyo ariko iyo kiri mu muhanda cyaba kikubwira yuko aho hantu ugeze imbere utemerewe gukata iburyo bwawe ubwo bivuze yuko bimaze kukirenga ahubwo imbere uhasanga ikindi cyapa cyangwa ikindi kimenyetso ubwo nicyo ukurikiza amabwiriza yacyo kuko ushaka gusanga cyo kiguha uburenganzira bwo gukatira aho hantu ibumoso twihuta rero ku cyapa cya 22 kirakubwira nanone ko ubwo n'ikigenzi cya kiriya kirakubwira ko utemerewe gukatira iburyo bwawe icyo cyapa nacyo kikubwira ko utemerewe gukatira iburyo bwawe ahubwo bimaze kukirenga imbere niho usanga irindi ikindi kimenyetso cyangwa ikindi cyapa kikubwira ko ushobora kuba wemerewe gukatira iburyo bwawe cyangwa se kikakubwira andi mategeko n'amabwiriza agenga uwo muhanda uri kugendamo twihute tujye ku cyapa cya 23 icyapa cya 23 abantu benshi bakunda kugisuzugura kuko akenshi tugisanga mu mihanda ibifite amasangano arenze umwe cyane cyane nk'imihanda ijya gutera nk'umusaraba uvuga ngo manuka uzamuka wenda urugero cyangwa se undi muhanda wambukiranya cyangwa se ahantu ushobora gusanga hari amamodoka menshi ukabona ko uramutse uhisukatira aho hantu ushobora kuzateza agisida cyangwa se bikabangamira urujya n'uruza rw'amamodoka iki cyapa rero kenshi ku mihanda ya Kigali tuzagisanga mu mihanda yo mu Kiyovu urenze Saint Michel ho gatoya ukazagisanga hari aho ugisanga rugurira connection amategeko kuri muhanda wa RDB muri Feruje aho imodoka z'i Remera zitemerewe gukata ngo tuzisubirayo ahubwo bisaba ko zikomeza zikajya kuzenguruka hafi kuri convention cyangwa iziva mu mujyi zitemerewe gukata oya iziva i Remera nizo zitemerewe gukata ngo zite zikatira muri Feruje zisubireyo ariko izo mu mujyi zo zishemerewe kuba zakata zijya Nyarutarama muri ya mihanda ya Nyarutarama n'ahandi nk'aho dukomeze rero tujye ku cyapa cya 24 13A aho kikubwira yuko birabujijwe kunyuranaho
birabujijwe kunyuranaho. Icyapa urabona akamodoka k'umutuku n'akamodoka k'umukara, urabona k'umukara kari kugenda, ariko ikikara akamodoka k'umutuku kari kukwereka ko utemerewe guca kuri ya modoka y'umukara. Nuvuga ngo ntiwemerewe kudepasa, mu mvugo tujya kudukunda gukoresha, cyangwa ntiwemerewe guca ku kinyabiziga, ntiwemerewe guca ku kinyabiziga kikuri imbere. Ubwo ni ukugenda, iyo mumaze kukirenga mugeze imbere, nibwo mufata andi mategeko y'ikindi cyapa musangaho imbere. Ushobora gusangaho kigukuriraho cyangwa kiguha uburenganzira bwo kuba waca ku kinyabiziga muri kugenda mu cyerekezo kimwe cyangwa se muri no kubisikana. Ikindi cyapa tugezeho rero cya 25C13B, birabujijwe kunyuranaho kw'ibinyabiziga bitwaye ibintu. Hano uzasanga mu za rumoroki, makuzungu, dayihatsu, fuso n'izindi zipakiye ibiribwa cyangwa se ibicuruzwa, aho usanga kino cyapa kibabwira yuko batemerewe kuba nabo bacanwaho cyangwa se banyuranwaho cyangwa badepasa uwundi igihe bari kugenda. Ubwo bigendana n'imiterere y'umuhanda cyangwa se inzira nyabagendwa bari gucamo, ko baba batemerewe igihe baba batwaye ibicuruzwa cyangwa bapakiye ibintu, batemerewe kuba umwe yaca ku wundi. Iki cyapa nacyo ni ingenzi, mukagifata ku mutwe. Ibi byapa rero byitwa birabujijwe cyangwa nihanyurwa, ibi byapa twagiye tubasubiramo kenshi ko bakunda kubaza uko kimeze kirangwa n'iki. Akenshi ibimenyetso aba ari umukara, kuvuga ngo 99 ibimenyetso byinshi aba ari umukara, cya kiri mu ibara ry'umukara cyangwa irangi ry'umukara, kiri mu buso bw'umweru, gifite umuzenguruko w'umutuku. 10% nibyo ushobora kuzasanga harimo ayandi mabara. Muze gusubiza inyuma murebe kuko ku cyapa cya 24 cyangwa se icyapa cya 25 hiyongeramo nyine akabara k'umutuku, yego. Ubwo ibimenyetso ni umukara n'umutuku, biri mu buso bw'umweru, umuzenguruko w'umutuku, ariko ntibikuraho ya rangamimerere yabyo. Kuko ibyinshi 99 ugasanga ibimenyetso byabo byari umukara mu buso bw'umweru, umuzenguruko w'umutuku. Usubije inyuma ukareba ku cyapa cya 23 nacyo kari agakadire kariho, nta kintu gahindura ku irangamimerere ya kiriya cyapa cyitwa ko birabujijwe guhindukira. Ikimenyetso ni umukara mu buso bw'umweru mu ibara ry'umutuku, kikagira agakato. Hari n'igihe agakato kaba katarimo, ariko akenshi haba harimo agakato, ariko agakato karamutse katarimo ubwo n'ubundi birabujijwe. Kuko ibyapa byaba birabujijwe nihanyurwa, byinshi biba biri mu ngasire y'uruziga. Murakoze rero, twongere tubonane mu isomo ryacu ry'ubutaha, aho tuzaba turi kwiga ibyapa bindi bitanu bizaba bisigaye, kuko tuzasoreza ku byapa 34. Ubwo bivuze yuko turi kubasaba gukanda subscriber, niyo mpano iruta izindi. Niba mubona mubikunze ibi bintu, mwadutera inkunga mukanda subscriber, kubera yuko nibwo tumenya ngo abanyeshuri twigisha ni bangahe, ese abadukurikira buri munsi ni bangahe. Iyo ukanzeho tuhita tubona izina ryawe, then byanaba byiza wumva ubikunze cyane. Namba yacu ni 0 7 8 2 10 500. Twandikiye kuri WhatsApp, numara kutwandikira kuri WhatsApp tugushyire muri groupe y'abatangizi. Ushobora kuza nta kintu na kimwe uzi, ariko nyuma rwose y'ibyumweru bibiri cyangwa icyumweru kimwe umaze kubimenya, igihe waba ufite ubushake, ukeneye n'igazeti cyangwa ibibazo n'ibisubizo, nabyo tuba tubifite twabiguha, yaba kuri imeri cyangwa ubikeneye biri hadi nabwo turabiguha. Gusa nk'uko dufite umuco wo gusangira byose, rwose byaba byiza usangije iyi YouTube channel ya Sawasawa TV, ukayigeza ku bandi nabo bagakanda subscribe, bakajya babasha gukurikira amasomo ajyanye n'amategeko y'imihanda. Murakoze rero, dusubira ubutaha. Ugira Imana n'amafaranga.